Ndabasuje mwese mwahisemo gukurikira BTN kuri uyu mugoroba. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umurenge wa Gashanda mu karere ka Ngoma, abaturage baragera kuri 16 bafatiwe mu rugo rw'umuturage bari gusenga mu buryo bunyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Naho abanyamuryango ba koperative Copirac ikora uburobyi bw'isambaza mu kiyaga cya Kivu barasaba kurenganurwa bagasubizwa umutungo wabo watwawe mu cyamunara ku karengane. Hanze Rwanda turaza kubabwira ko Depite Andy Harris ukomoka mu ishyaka ry'Abarepublike yafatiwe ku muryango w'ingoro ishinga amategeko ya Amerika hafite intwaro mu mufuka, kandi ibikorwa nk'ibyo bitemewe ku ngoro ishinga amategeko y'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Musabyimana Joseph ugiye gufasha abafite ubumuga bwo kutumva kugira ngo bashe gukurikirana aya makuru yacu ku bufatanye n'umuryango Sewing Hand Rwanda. Reka mbaha ikaze. Mu gihe Paul Rusesabagina ukekwaho ibyaha bikomeye azaburana mu cyumweru gitaha, Maitre Gatera Gashabana umwunganira yasabye ko harekurwa ngo kuko hari uburenganzira akomeje kwimwa. Maitre Gatera Gashabana waburanye imanza zikomeye mu Rwanda ubu buri kunganira Paul Rusesabagina yandikiye urugereko rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha mpuzamahanga arumenyesha ko uburenganzira bw'umukiriya we ngo buri guhonyorwa. Biteganyijwe ko Paul Rusesabagina azatangira kuburana mu mizi ku wa kabiri w'icyumweru gitaha. Muri iyi baruwa ya Maitre Gatera Gashabana asaba ko itariki yo kuburanishirizaho umukiriya we ivaho. Gashabana agaruka kuri buriya burenganzira bwangijwe ku mukiriya we nko kuba ngo atemererwa kwivuza kandi asanga mu burwayi bwihariye, ndetse ngo hari n'ibyo hatemerewe gukora bimufasha gutegura urubanza nko gufatira inyandiko ze, ndetse ngo akaba atemerewe gufata ikaramu n'urupapuro. Uyu munyamategeko uzwi mu manza zikomeye zagiye zibaho hano mu Rwanda yasabye uru rukiko gutegeka ko umukiriya we arekurwa nk'indishyi yo kuba yarambuwe uburenganzira ahabwa n'amategeko. Ibi bisa nk'aho hatari bishya kuko umuryango wa Rusesabagina kuva yafatwa wakunze kuvuga ko hafunzwe nabi, ndetse ngo hakaba atabasha kwivuza no kuvugana nawe mu muryango we. Leta y'u Rwanda yo yakunze guhakana ibi bivugwa, ivuga ko Paul Rusesabagina hafunzwe nk'abandi bafungwa kandi ko uburenganzira bwose yemererwa n'amategeko abuhabwa. Ibyaha biregwa Paul Rusesabagina birimo kurema umutwe w'ingabo utemewe cyangwa kuwujyamo, gutera inkunga iterabwoba, iterabwoba ku nyungu za politike, gukora no kugira uruhare mu bikorwa by'iterabwoba, gutanga amabwiriza mu gikorwa cy'iterabwoba, ko mu mutwe w'iterabwoba kugambana no gushishikariza abandi gukora iterabwoba, ubufatanyacyaha ku cyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake, ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gufata umuntu ho ingwate, ubufatanyacyaha ku cyaha cyo kwiba hagurishijwe intwaro, ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gutwikira undi ku bushake inyubako, ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake. Agashinjwa kandi ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gushyira abana mu mirwano cyangwa ngo bakore imirimo ijyanye n'inshingano za gisirikare. Muyandi makuru twabateguriye, mu murenge wa Niboyi ni mu karere ka Kicukiro, bamwe mu baturage batishoboye baravuga ko kuri ubu ubuzima bwabo babayemo ngo bugoye bitewe n'uko bari muri gahunda ya guma mu rugo kandi ngo nta byo kurya bafite, bagasaba ko bahabwa ubufasha. Ubuyobozi bukavuga ko ngo abazafashwa bamaze gutoranywa, bityo ngo mu gihe cya vuba bagiye kugezwaho ubufasha bwabo. Inkuru irambuye na Celestin Ntawisha Amaboko. Hari abaturage batandukanye bavuga ko ngo ikibazo cy'imibereho gikomeje kugenda kibabera ingume, by'umwihariko abo mu mujyi wa Kigali nibo bari gutaka. Baravuga ko iyiguma mu rugo kubera iki cyorezo cya COVID-19 ngo ibamereye nabi. Urugero batanga bo banashimangira ni ukuba ngo barabiremerewe ibyo kurya ariko ibiribwa ngo bakaba atarabihabwa. Ibi babiheraho bavuga ko inama y'abaminisitiri yafashe icyemezo cy'uko umujyi wa Kigali uguma mu rugo, minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu n'umujyi wa Kigali
bemerera aba baturage batishoboye ko bazabona ibyo kurya. Aba batishoboye ariko abagomba guherwaho cyane cyane n'abafite akazi katubaga barya ruko bakoze. Muri aba harimo abafundi, abayede ndetse n'abandi batandukanye, kimwe n'abandi bagomba kubona ibibirirwa. N'abarwaye icyorezo cya COVID-19 bari kuvurirwa mu ngo zabo n'abandi bigaragara ko batishoboye. Ndetse n'abazatanga ibi biribwa bagomba kubanza gupimwa iki cyorezo, ubundi bakabona kuzajya babishyikiriza ababigene bagiye mu ngo zabo. Kuva bitangazwa ariko hari abandi bavuga ko bagiye kwicwa n'inzara. Abo mu murenge wa Niboye mu karere ka Kicukiro baganire na BTN TV bavuze ko ngo ibi bitaboroheye, ngo aho bukera inzara ibanangura niba nta kintu gikozwe. Twebwe dufite ikibazo cyo kwatubwiye ngo tugume mu rugo, ngo ibiryo byaratanzwe kandi ntabyo tubona, nta nubwo batwandika, ntabwo tuziherezo byabyo. Batubwira ngo barakoresha liste ya mbere ngo nk'abantu bagiye bimuka ngo bazajye kubariza aho bari, kandi wagera aho wari uri nabo bakakubwira ati twara gusibye ugomba kubariza ibiryo aho uri, kandi nta na rimwe biraza n'abari bahasanzwe nabyo barabona. Turasaba leta nyine duhe ibiryo cyangwa se dukomore ireke twikorere n'ubundi nk'ibisanzwe. Twishakishirize twihigire, upfape ukirakire. Njye nasanzwe nkora akazi k'ubuyede cyangwa se gukotera, ubundi no kujya kurangura Nyabugogo saa cyenda n'amaguru, nka mu gitondo saa cyenda polisi yavuye mu modoka iradufotora, nayo twayibwije ukuri yuko nta kundi twabaho. Niba baretse ubwubatsi ntibubeho, tuzabaho gute se? Ubundi umumama w'abana babiri ngomba kwishyura inzu y'abandi, kandi baravuga ngo ni kuma mu rugo ngo ibiryo birahari. Biri hehe se? Nta n'utwandika. Mwana ni byinshi cyane uretse n'ibyo. Uretse no kwangirika ahubwo hari icyo utabona nk'aho ugenda mu nzira zose mwana. Ibintu byarangiritse, niba umuntu yari afite n'izo senge se aricara akazijya zikaba zirarangiye, kongera kwiyeforoma akasubira ku murongo ni ibibazo. Urumva ko rero leta ni ugushaka ukuntu nawe yakora umuti nyine nayo ikagira ikintu idufasha. Reka ni ukuza bavuga ngo bari kubarura, bamwe bakabibona abandi ntibabibone, mbese ugasanga nyine biragendera nyine mu bintu by'ikimenyane gutyo nyine. Rero ikintu nasaba leta ni ukutworohereza nyine, katureka tukajya kwishakira. Urabona nkanjye ndi umusyazi ndacyaga nkagenda ngurutu, uretse na gomorora n'igihe ugenda bakaba baragufashe ngo urema ngo uri gukora akazi katemewe. Urumva kandi mu by'ukuri nta kintu umuntu ntaba yiba, ntaba agira ate, nta kintu umuntu aba yangije. Urumva ariko ukabona uko baragufashe bakwirije aho ku murenge, ubwo bagufunze ugasanga n'igihumbi bari kubona ntuki kibonye. Kandi mu by'ukuri nta nk'ibintu umuntu aba agenda yigurira ni ibi ngibi utanabyibye. Ubwo rero uretse niyiguma mu rugo rwose, leta ijye itworohereza nkatwe abantu b'abahige tuba duhiga, tureke twishakishize, dore ntituba twibye ntawe tuba twanduranya. Ahubwo ugasanga aho kugira ngo bafate abiba, ahubwo bagakurikirana abantu bari kwishakishiriza ubuzima. Ni ukubwira leta ikadushyiriramo imiyaga. Njye nicyo nasaba leta, abantu nkatwe cyane cyane urabona nkatwe tuba tugenda inyuma y'abanyabishingwe. Muri ibi bishingwe iyo bakuyemo nk'akantu bakakaduha tukakagura, bakire barabitaye, twebwe tukabigura kuko tuba dufite aho tubijyana. Urumva ko leta ikahita idukurikirana ngo turi kwiba, kuko turi kugenda tugura ibintu bivuye mu bishingwe gutya, ubwo ngo turi ibyo. Ubwo rero urumva ko ni ukutworohereza akazi, bakajya badushyiriramo imiyaga bakatureka. Ahubundi bari danje mwana, niba ari danje umva leta ishyiramo imiyaga kabeza twishakira ibirayi. Naho ibyo kuvuga ngo twihangire, none se umuntu azahanga umurimo ate? Kandi awuhanga bakamufata cyangwa baka n'ubu umuntu aba ari kwihangira imirimo. Reka heze umurimo kure guhanga umurimo birenze uku nguku, ni ukuwe kugenda ufata ibintu abakire bataye ukabibyaza umusaruro. Ubwo ntuba urahanga umurimo se? Ntabwo biratugeraho, ariko baratubaruye, ntabwo baratubwira igihe. Turategereje, twifuza yuko badufasha ibyo kurya batanze bikatugeraho, bikatugeraho igihe kandi bikabona buri muntu wese, kuko ubu ngubu abantu bose ntabwo bari gukora. Dufashe ibyo kurya. Ibyo kurya twifuzaga yuko n'uyu munsi twabibona, kubera ko umuntu uwo ari we wese aba yumva icyifuzo cye, icya leta yashishikarije buri muturarwanda wese cyamugeraho. Abantu nkatwe twakoraga umurimo w'ubuyede, turasaba abayobozi ko bwadufasha bukadushakira ibyo kurya, kuko akazi kadutumaga ni ubuyedi, nta wundi murimo twakoraga. Baravuga ngo babirimo ngo baracyandika, baracyakora amalisiti yashize. Bavuze ko lisiti ya mbere bari banditse ariyo bazongera bagatera. Dukora nyine badufasha bakadutera inkunga, tukaguma muri iyo nguma mu rugo, kuko afite n'ibyo kurya. Hose ni ikibazo, ntago tumerewe neza kuko ibyo twakoraga byose byarafunzwe. Ni ukuvuga rero ngo ntago tubona ukuntu tubayeho, abana baricwa n'inzara,
nuko nta kuntu tumeze mbese nyine bari bavuze ko bagomba kutwoherereza ibiryo ariko kugeza isaha ntago barabituzanira bagerageza kutubwira ko biri hafi kuza turategereje nyine uko bizagenda uretse ibi batangaje ariko banagarutse ku zindi gahunda zitandukanye aho batunga agatoki inzego z'ibanze bakavuga ko yari ukwishyura umutekano cyangwa baje kwishyuzwa amafaranga y'isuku itariki ngo idashobora kurenga cyangwa ngo igihe runaka cyateganijwe ndetse n'ubu ngo bakaba bakiyakwa none bo ngo kugira ngo bahabwe ibyo kurya bemerewe na n'ubu magingo ngo ntacyo barabona icyo bazi ni ukuza kwishyuza umutekano ntabwo bazi kuza kwandika abantu ngo babahe ibiryo abayobozi batebara n'uko bagomba kuduha ibiryo kuri buri rugo nk'uko perezida abivuga buri munyarwanda wese afite irangamuntu agomba kubona ibiryo kuko ibiryo birahari niyo bije babiha abakire bagenzi babo nta muntu w'umupagasi w'umuhigi babiha none se tuzabwira ba nyiri ibyondo yuko tuzabaratira ko tugomba kuguma mu rugo abo bana se bo noneho ntitubura ibyo kwishyura inzu tukaba muri ruhurura nibwo leta izishima kandi yatanze n'ibyo biryo ejo abana zaba bagisubiye mu mirire mibi icyo dusaba rero leta ni uko yaduha ibiryo igakurikira kuri buri sibo n'abamutwara sibi ikabakangura cyangwa se bakegura hakajya aho abashoboye bakaduha ibiryo kuri buri rugi n'inzu cyangwa se polisi ikageza ikagira umuryango umuntu ufite irangamuntu ikamuha ibiryo murakoze ni ukuri mudutabare buse bazaduheza mu rugo ngo twirirwe mu rugo kandi nta biryo tubona uzirirwa mu rugo urya ibyondo by'abandi se nabyo ukwezi gushira bakagusohora abagabo ntibagikora nkatwe b'abagore noneho niba tugiye no kuzunguza polisiti niyo uhuye n'abo banyerondo barakubwira ati va mu nzira urava mu nzira utese bakubuje no kuzunguza kandi umugabo niba hari umufundo atakibona ahantu yubaka tuzabaho gutese n'ibyondo by'abana ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Niboye madame Patrice Murekatete mu kiganiro twagiranye ku murongo wa telefone yadutangarije ko bitarenze umunsi umwe ibi biribwa bizaba byatangiye kugera kuri aba baturage batishoboye batoranijwe ariko nanone ngo ntabwo bizagera kuri buri wese kuko hari abagomba kubihabwa twabibonye turiho turakora patetingi ntitwisoza turayibagezaho ntitutayisoza turazinduka tubisanga oya turiho turakora patetingi mu kigo cya kicukiro n'imikorere ya kicukiro dutanga ni ukugenda umudugudu dufite urutonde rw'abantu bagomba kubihabwa tugendeye ku kicukiro abaturage bashyizweho ingaruka kubera kuva mu rugo ubwo rero tugenda uwo urugo ku rundi nanone ikigaragara ni uko bamwe bakomeje kuregeza ibijyanye no kubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya covid-19 abakora ingendo zitari ngombwa kandi gahunda ari guma mu rugo n'abandi usanga bamwe batabyubahiriza mu murenge wa Niboye wa karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali nari Celestin Ntabirusha amaboko BTN TV arakoze mugenzi wacu Celestin Ntawirusha amaboko abaturage batuye n'abanyura mu mudugudu wa Ntaraga ni mu kagari ka Munanira ya mbere baravuga ko babangamiwe n'umwarimu kazi utuye muri aka gace ngo wanze kwishyura kampani y'isuku itwara imyanda aho kuri ubu ngo imyanda hayijugunya mu nzira nyabagendwa ibintu bavuga ko bibabangamiye kuko ngo yahinduye ikimoteri abahanyura bakavuga ko ibi bidakwiye inkuru irambuye na Ndahiro Valens Papi dutuye muri parike irenze no kuba parike kuko parike yo ni y'igihugu n'abantu baza bakahasura ni muri Mondisi dutuye uyu muturanyi wacu rwose simbizi kandi yitwa ngo ni umurezi ntabwo yakakwiriye kuba ari umurezi ukora ibintu bimeze gutya aratubangamira inzira agenda afunga uwo muturanye nawe akavuga ngo waramurengereye kandi wasanze hubatse akakubuza amahoro ni ikibazo kigaragazwa n'abaturage batuye muri uyu mudugudu wa Ntaraga mu kagari ka Munanira ya mbere mu murenge wa Nyakabando mu karere ka Nyarugenge aho bavuga ko ngo bahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano muke baterwa n'umwarimu kazi witwa Suzana ngaho yanze gukorana amasezerano na kampani y'isuku agafata isambi iri inyuma y'inzu ye ngo akahindura ikimoteri cya Nduba ari nacyo abaturage bibaza iki nimba ari cyo cyaba ari ikimoteri cy'imyanda cya Nyakabanda cyangwa se cy'akarere ka Nyarugenge ngo dore ko usibye n'imyanda mena muri iyi sambu ye aho yahinduye ikimoteri cya Nyakabanda hanagaragara ibiti ngo byihishamo insoresore ubundi bikakumanukira hejuru bikagucucura utwaba ufite twose izindi mbogamizi bagaragaza ni icy'ubwiherero yubatse hagati muri iyi sambu aho kugeza kuri ubu buno bwiherero bwanuzuye ku buryo ujya kwegera inzira utambuka umunuko ukagusanga aho uri ukakuzibiranye ni cyo aba baturage baheraho batabaza ngo be babasha gukizwa
uyu mwanda ndetse n'umutekano muke ukomeje kugaragara muri aka gace baterwa n'uyu mwarimu kazi Suzana ngo kuko mu bwabo iyo bategereje kugira icyo bamubwira ngo si ukubatuka yivimuze. Uyu muturanyi wacu rwose simbizi kandi yitwa ngo ni umurezi, ntabwo yakakwiriye kuba ari umurezi ukora ibintu bimeze gutya. Aratubangamira, inzira agenda afunga, uwo muturanye nawe akavuga ngo waramurengereye kandi wasanze hubatse akakubuza amahoro. Nigeze nashyira n'isima ku rugo arazana yarayirimbura. Hari ikibazo cy'umutekano muke cyane, iyo bigeze nka saa kumi n'ebyiri nta uhita aha hantu, barakwambura icyo ufite, abajura bajya no muri biriya biti hejuru bagahita bagatwara ibintu. Njyeweho baza no mu rugo banyuze hano mu rutoki, ntabwo tucyane ku mwenda ushyira n'umwenda hanze cyangwa inkweto ugiye kuzambara mu kanya ukazibura. Dutuye muri pariki, irenze no kuba parike kuko parike yo ni iy'igihugu n'abantu baza bakahasura. Ni muri Mondisi dutuye, wadutera uburwayi nk'ubu hariho igihe cy'imvura, imibu niho icumbika ku buryo abantu barwara malariya. Turasaba kurenganurwa, iyi myanda bakaza bakayikura aha ngaha. Niba iki kibanza kiri mu ahantu h'imiturire, yenda akaba yacyubaka, ariko ntihabe insina hagati y'abantu n'imirima ngo habemo ibihuru. Urabona harimo ibivoka, harimo ibiti bitandukanye byinshi, kandi niko agenda bitera byongeramo. Yabaye indiri y'abajura, aratukana cyane, ibyo arabikora rwose pe. Niyo yakubona uhise muri uyu murima wiwe aragutuka. Twebwe ibitutsi bye twarabihazi, yadututse turabyihorera. Twashatse kumenya amakuru yimbitse, dushaka kuvugana na mwarimu kazi Suzana atubera ibambayanga kugira icyo tuvugisha ku bijyanye n'aya makuru atangwa n'abaturage kuko bateje umutekano muke. Ariko ibi bishimangirwa na Nirere Angelique, umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Munanira ya mbere, avuga ko bagiye kugira icyo babikoraho ngo kubera yuko nabo sibwo bwa mbere bihanangirije uyu mwarimu kazi, ariko akaba yarababereye ibamba. Ntago bikwiye, kampani z'isuku zirakora ariko zikora ku muntu wabishyuye amafaranga. Uyu Suzana rero nk'uko bigaragara ko ari nawe ubwe ateza umutekano mukeya, ashobora kuba ari inyuma y'ibyo bishingwa nyine bituruka iwe. Ubwo rero ndakeka ko biza gukemuka muri ubwo buryo. Abaturage baravuga ko ngo bafite n'ikibazo cy'umutekano muke, baterwa n'ibiti by'imbuto birimo voka, imyembe, ngo bafata nk'indiri z'ibisambo uri muri iyi mirimo ya Suzana. Ugerageje kubivuga wese aramutuka. Turaza kureba icyo itegeko riteganya, ubundi ibibanza bitubatse byose bigomba ibibanza byose bitubatse kandi bigenewe gutura bigomba gusubizwa umujyi wa Kigali igihe bitubatse. Ubwo rero turaza kureba icyo itegeko riteganya tubyubahirize, kuko ntago hano hemeye ubuhinzi n'ibindi. Ibi bibaye mu gihe umujyi wa Kigali ushishikariza buri muturage kugira amasezerano na kampani y'isuku, aho buri muturage agomba kwishyura amafaranga buri kwezi y'isuku bakamutwarira imyanda, ntibibe byabangamira abaturage. Ikindi bakaba bibutsa abaturage kutamena imyanda muri za ruhurura mu gihe imvura iguye, mu gihe uyu muturage Suzana we yamaze kwikorera ikimoteri cye giri hagati mu baturanyi. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valens Papi. Twerekeje mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Gashanda ni mu karere ka Ngoma, aho abaturage bagera kuri 16 bafatiwe mu rugo rw'umuturage bari gusenga mu buryo bunyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Abafashwe bavuga ko ngo basengaga nk'umuryango ariko ko ngo batazongera. Yusufu ubona bagenda. Kuri uyu wa gatandatu ahagana saa sita z'amanywa mu mudugudu wa Cyanama mu kagari ka Mutsindo mu murenge wa Gashanda, abaturage 16 bafatiwe mu rugo rw'uwitwa Shirimpaka Jean Bosco barimo gusenga mu buryo bunyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda ikwirakwiza ry'icyorezo cya COVID-19. Bamwe mu bafashwe baremera ko banyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19, ariko bakavuga ko ngo babikoze mu buryo bw'uko barimo gusengera mu buryo bw'umuryango, ibyo bavuga ko ngo batazongera. Ubwo icyo ngiye gukora
kuko maze kumenya ko n'umuryango dakwiye guterana ubwo nyine buri wese azajya aguma iwe nubwo wo gusenga nk'uko umuntu asenga azasengera ahari nicyo numva kigiye guhinduka nina kubereye umunsi wari umunsi w'isabato twagiye guterana ubwo rero badufata twari gusenga twe twumvaga gusenga nyine kwirirwa mu rugo bitadushobokeye nyine tugiye kubahiriza ingamba za leta dutegereze icyorezo kivaho tubone kongera guterana nyine ukuntu bimeze ubu ngubu ubwo tugiye kujya dusengera buri muntu mu rugo iwe iri ni ikosa rwose kandi twavuze ko bitazongera ntimwari mubizi twari tubiziye kuko guterana bitemewe ariko kuva twari nk'umuryango twabonaga ko nta kibazo byateza kuko turi abaturanyi turaziranye twavuga ko nta muntu turimo dukeka byatuma tudaterana ni muri ubwo buryo twari twateranye rero Buhiga Josue umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gashanda yadutangarije uburyo bamenye ko aba baturage barimo gusengera mu rugo rw'Ushirimaka Jean Bosco ariko anashimangira ko bagiye gucibwa amande bityo bagakomeza bakigishwa ni amakuru twahawe n'abaturage uyu munsi bazi ko gusenga cyangwa se amateraniro atemewe isengero ntabwo zemewe abaturage batubwiye ko hari itsinda ry'abantu barimo basengera mu nzu ni ngombwa ko tugerayo twageze dusanga amakuru batubwiye ariko hari ukuri zabaye ngombwa ko tubazana hano ku murenge kugira ngo tuganire nabo tubigishe tumenye impamvu batubahiriza amabwiriza ya covid icagaragaye ni uko hari imyumvire bafite ijyanye n'imyemerere yabo nagaragaje no kuganira na pasiteri w'abadivantiste ambwira ko barabayoboke be ariko baza kwitwara nabi kubera ko batumviraga amabwiriza y'itorero baza gusohoka banabaca muri iryo torero ryabo kuko batajyanaga n'amabwiriza y'itorero ubwo twabazanye ahangaha kugira ngo turebe icyo amabwiriza ateganya ko abaturage inzu bajemo gusengeramo nyine inzu ashibwa amafaranga 50,000 naho bari abandi bose umwe buri wese turamuca 200,000 hanyuma tubigishe tuzanakomeza dukurikirane ko ubutaha batazongera Ikibazo cy'abaturage bakomeje kunyuranya n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 barimo basenga mu karere ka Ngoma si ubwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru dore ko abagera kuri 30 baherutse gufatwa basenga mu murenge wa Rukumberi ibyo ubuyobozi bukomeza gusaba abaturage gukomeza kwirinda kunyuranya n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo ni muri urwo rwego minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati guca no gusibura imiferege iyobora amazi ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta Show. Ngaha abasirimu ba shopping ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye muri Alarms Shop ni usanga za ntebe zo mu ruganiriro izi zikoze mu ruhu runoze original intebe wicara mu kavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane tambuka wakure table manje utubati ameza byose biteye amabengeza urahasanga n'ibitanda na matora zabyo garderobe imashini zimesa za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya ese nawe ngwino udusuri icyo nzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura ntituzuyaza gutanga garanti twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu uguze kandi turamutwaza yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire Genuine Reflexology Center
Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma ubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788049464 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Waruzi kwa tumiza smartphone ya gahibuzo muri Tecno Yes Phone tukai kujeza hiwawe. Hamagara 0788 23 15 utumizi yawe tuyikugeze mu kanya nkako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pufwa 4 ibiko muri rimisi na yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabukenewe tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi ukabukira usiga inenge mvamahanga. Iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga agafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi. Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa kuko igufu ifitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Ya masafuriya yapfumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25, cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze, amasafuriya ya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Mukomeje kurikira amakuru hano kuri BTN. Bibutsa ko aya makuru kandi mushobora kwakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Twitter ni BTN TV Rwanda. Yandi makuru twabateguriye, bamwe mu bakora umwuga w'ubuhinzi mu karere ka Gicumbi baravuga ko babangamiwe no kuba kuri ubu ngubu bari mu gihombo bitewe n'uko ngo amafaranga ari kugurwa umusaruro wabo ari make ugereranyije n'ayo bawutanzeho, bakavuga ko bikomeje gutuma baba mu gihombo. Ni mu gihe Minisiteri y'Ubuhinzi nayo itangaza ko iki kibazo cy'igihombo gihari muri ibi bihe. Nkurirambwe na Ibarusha Impuhwe, Bihoyiki Kevin Christian.
ari umuhinzi ari umucuruzi twese twarahombye nose natwe ko twacuruzaga amafaranga tukayabona tugakemura ibibazo byacu runaka none nayo kurya twarayabuze nayo kwishyura mituweli twarayabuze benshi mu bafata inzira mu gitondo cyangwa se n'andi masaha berekeje ku isoko guhaha icyifuzo abenshi muri bo baba bafite nuko basanga nibura ibiciro by'ibiribwa byamanutse gusa batekereza ku mvune z'umuhinzi ndetse n'igihombo cyangwa ingaruka byagira ku muhinzi mu gihe igiciro guriweho ku kiro kidahwanye n'ibyo yagitanzeho usanga ari mbarwa bamwe mu bahinzi bagane na BTN TV batangaje ko batewe impungenge no kongera guhinga mu gihe bari kugeza umusaruro ku isoko bagasanga igiciro baguriweho ku kiro ari hafi kimwe cy'akane cy'amafaranga bashoye ku kiro ibyo bavuga ko bibatera igihombo bitewe nuko batabona amafaranga yo kwishyura banki bafashemo inguzanyo ndetse n'amafumbire bakopwa na tubura ikibazo rero dufite ubu nk'uburyo nagujije banki yari imwe ndashora mu bitunguru none nabuze umuntu waza ngo anangereke banki iri birangishije ubu nzishyura kuri 30 zo ku kwezi ariko ndibaza ahantu nzayakora nkashoberwa kubera nabuze aho mbishora ndabizana none n'ubu ngubu mbisubijeho nta mukiriya umbaza barambwira ngo kiro ni 50 ndetse sinayo ntibanayana nk'ubu njye nahinze pavuro mfashe ifumbire muri tubura none pavuro ndazana amabase 3 bakampa 800 nayo batayama ntubu mufuka wegetse hariya ni ukuri byatuyobeye kandi barimo no kutwishyuza muri tubura bavuga bati mwishyura amafumbire kandi twabuze aho tujyana ibyo twahinze intoryi isukari ni 1000 ibitunguru ikiro ni 50 mbese ubu byatuyobeye muri makeya twabuze icyo twakora hibaza ukuntu zishyura banki bikanshobera njye ndi umuhinzi nahinze ibitunguru ndashora ndahinga twatinye no guhinga njyewe mfite igitanda cy'ibitunguru n'icya pavuro ariko ndibaza ukuntu nzabihinga n'ibyo nahinze byabuze isoko nkibaza aho nzashora imbuto n'amafumbire aho nzayakura mwumva birakomeye byatuyobe ndetse abahinzi twaguye mu kantu byadushobeye tuvuganiwe tukabona amasoko y'aho tugemura ibihingwa byacu tugakomeza tugahinga dore n'imvura iragwa abacuruzi bavuganye na BTN TV nabo baravuga ko ikibazo atari bo kuko nabo iyo babiranguye bibapfana ubusa kubera isoko ritifashe neza muri iyi minsi umuntu yahingaga umurama w'uguziye ku mafaranga 1000 igikombe 7 cyangwa 15 akinaza kuhira kugemura akajya kugemeka amafumbire none kwikorera azana ku isoko akabura umugozi ku kiro tukamuha kuri 5% kuri 80 twasuka hano natwe tukabura uyaduha uwabizanye tumuha guhera ku 100 gusubiza hasi twebwe turimo kubicuruza ku 150 tutabonye uyaduha twabibikije imifuka twabitse ubundi igifuka yarakizanaga kinini bakaba bamuha 5000 ariko ubu ngubu ubwo arayizana bakaba bamuhaye 2 cyatanu 1000 abahinzi barahobye reba nk'izi pavuro ni 100 urumva atahombye izi zose ubu ni 100 ni 100 zose nabwo atabanurimo nabwo ni uguhigahiga mudushakire amasoko tubone aho tubicururiza tubone n'aho tubigemura ikibazo n'aho tubura tubicururiza nta masoko dufite azana ibintu bakamuha makeya natwe ducuruza twabirangura tukabura biduha kubera ubwinshi bwabyo kandi imiti aba yayiguze imuhenze n'amafumbire kereka amasoko abonetse natwe twajya tubirangura tukabona aho tubijyana n'ubundi iyo biranguye nawe bikakuratiraho urabiteza ibisigaye nyine ukabimena nyine cyangwa ukihera inshuti n'abavandimwe tariki 29 ukwakira umwaka ushize w'2020 ubwo hizihizwaga umunsi mpuzamahanga w'ibiribwa minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Mukeshimana Gerardine yashimiye abahinzi n'aborozi ndetse n'abafatanyabikorwa bose ku ruhare bakomeje kugira mu rugendo rwo kwihaza mu biribwa gusa akaba yaranagarutse ku mbogamizi abahinzi bahuye nazo kubera iki cyorezo twarabibonye mu Rwanda kuva COVID yatangira yahungabanyije ibice bitandukanye by'abantu bakora mu ruhererekane rw'ibiribwa haba abahinzi haba aborozi haba abakora mu bucuruzi ndetse n'inganda ziciriritse SMEs zagize ibibazo bikomeye haba abakora mu bwikorezi bw'ibiribwa buri wese ndetse n'abakozi basanzwe bakora mu buryo buciriritse buri wese yagezweho n'ingaruka z'iki cyorezo mu bijyanye no kugira
ibiribwa bihagije. Nibyo kandi ni byiza ko ibiribwa bihagije, gusa iyo haje igihe bipfa ubusabe na kakageni bikanamenwa, umuhinzi ahababarira bikomeye kuruta abandi, mu gihe mu yindi mirimo iyo bigenze n'aba bayikoramo iyo mirimo bayihagarika bagashaka ibindi bakora. Ni igihe cyacu ngo twibaze kandi dutekereze cyane ingaruka byatugiraho mu gihe umuhinzi nawe yabona byanze kubera igihombo agira, agahagarika imirimo yo guhinga akajya gukora ibindi. Nujya ku isoko ugasanga akadobo k'inyanya kuzuye neza akagura igiceri cy'ijana, ukanabwira abandi ko zahendutse nk'inkuru nziza ubahaye, ujye wibuka ko ibyishimo ufite bingana n'amarira ndetse n'agahinda umuhinzi wabihinze afite. Ibarushimwe biwe Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Abanyamuryango ba koperative Copirac ikora uburobyi mu kiyaga cya Kivu barasaba kurenganurwa bagasubizwa umutungo wabo ngo watwawe mu cyamunara. Bavuga ko ngo cyajemo uburiganya, umutungo wabo ugateshwa agaciro, kuri ubu ngo bakaba bamaze imyaka icumi basiragizwa n'inkiko. Inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi. Maze imyaka icumi dushiragisagira mu manza ngo hariya buriya butaka ngo buguze miliyoni 60 bufite expertise ya miliyoni 304 ariko ngo njye nabutwaye nabwegukanye kuri miliyoni 60 ukigeza ubwo Rwisiye yahunze igihugu aturutse igihugu bayibera muri Congo cyo yasize avuze mu Rwisiye yaravuze ngo sibye perezida wa Repubulika wabahesha kiriya kigo ahandi umva ntabwo mwabishobora na Eugene ntabwo mwamushobora uyu Eugene. Byagaragaye ko inkiko tutashoboye kuba twaziboneramo ubutabera ari nabwo twashoboye kwandikira inzego inzego nkuru z'igihugu, twandikiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika tumubwira akarengane kacu, twandikira Inteko Ishinga Amategeko ndetse dushobora no kugeza ku bugenzuzi bw'inkiko ikibazo twahuye nacyo. N'abanyamuryango 163 bagize koperative Copirac ikora akazi ko kuroba isambaza mu kiyaga cya Kivu, aho barimo gutabaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngo babe babasha guhabwa ubutabera, ngo nyuma y'uko umutungo bari bafite ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu uguzwe n'umushoramari witwa Sibomana Eugene akawugura mu buryo bw'amanyanga bitewe n'icyamunara cyakozwe n'umuhesha w'inkiko Sebahire Roger David, kugeza kuri ubu ngo wahise atorokera mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amavu n'amavuko y'iki kibazo Sebajeri Musa munyamabanga w'iyi koperative arabivi muzingo. Ikibazo dufite muri koperative Copirac twahuye n'uruva gusenya ubwo twagiye kubona twumva uwitwa umuhesha w'inkiko w'umwuga mu izina witwa Sebahire Roger David ateza umutungo wa koperative, avuga ko ari kwishyuriza umudamu witwa Nesongane Marina, yari umudamu wa Munyaburanga Leon alias Ngando. Uwo Ngando yahoze ari umuyobozi wa koperative Copirac guhera mu mwaka w'1995 kuva koperative yashingwa kugeza mu mwaka w'2004, ariko kubw'uko yayoboraga koperative hagaragaye ko hari umutungo wa koperative yari amaze kunyereza usaga miliyoni 120. Ubwo yari amaze kubona ko koperative yayihombeje, yagize gutya koperative imushora mu nkiko baraburana, atsindirwa ayo mafaranga asaba ko agomba kuyasubiza koperative Copirac. Ubwo nibwo yahimbye imitwe avuga ko umugore we Marina nawe ko hari umwenda yahaye koperative Copirac. Ubwo imanza ziba ebyiri, avuga ko koperative nayo imurimo amafaranga miliyoni 29,400,000 ariyo yaje gutanga inyungu zigera kuri miliyoni 50. Ubwo uwo mudamu abahongaho ari kwishyuza koperative miliyoni 77,000,000 kandi koperative nayo yarabuze aho yabona mugabo we ngo koperative imwishyuze miliyoni zirenga 120 inkiko zari zimaze kumwishyuza. Ariko umuhesha w'inkiko we icyo yaje aza gufatira umutungo wa koperative yari ifite, yari amazu ikigo cyahoze ari projet pêche mu karere ka Rubavu. Ubwo uwo nguwo yaje abifata nk'ubishimuta, ubwo abiteza avuga ko abigurishije umuntu yishyura umwenda w'uwo mugore kandi
byari ibintu byo kubeshya ndetse na koperative ubwayo yari yarabuze abo bose ngo imanza zibone ukuntu ya koperative yakwishyuza abo bateka mitwe bayihombeje. Usibye kubi bisobanurwa na Semajeri binagaragazwa n'inyandiko zagiye zandikirwa inzego zitandukanye harimo nka Presidence, Inteko Nshinga Amategeko ndetse n'urwego rw'Umuvunyi. Izi nyandiko BTN TV ikaba izifitiye kopi. Inzego zose nibatube hafi bumve akarengane kacu, abo bayobozi bakuru b'igihugu bumve ko twewe turimo turengana kuko bigaragara ko twewe turi rubanda rugufi kuko ubu ngubu abo tuburana ari abantu bifite. Kubw'ibyo ngibyo rero akaba ari cyo gishobora gutuma tutabona ubutabera bukwiye, akaba ari nacyo cyatumaga dushobora kwiyambaza izo nzego zo hejuru ngo bashobore kumenya ikibazo cyacu. Dore ko ari nyakubahwa Perezida wa Repubulika twaramwandikiye kopi ngizi murazibona, ari n'Inteko Ishinga Amategeko twarayandikiye akarengane ndetse kashubiye kugaragaza ubwo uruki aba ubuyobozi bw'ubugenzuzi bukuru bw'urukiko bwashoboye kwemera ko koko twagiye turenganywa muri izo nkiko zindi zo hasi ko batashoboye kumva akarengane kacu bitewe n'uko abo bantu bo hasi bashoboye kugerwaho n'abo bantu bakomeye bigaragara ko bagiye babageraho ku buryo n'imbaraga bafite. Bamwe mu banyamuryango bavuga iyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika yasuye agace runaka bagashaka gutanga ikibazo cyabo ngo bakumirwa bigatuma akarengane kabo katajya ahagaragara. Perezida wa Repubulika kwa kundi ajya gutembera ahari aho yagiye, iyo tugiye gutanga ikirego akumva ko ahantu hose basegekiraho ko aba bantu nibahagera mubasubize inyuma. Noneho niba reka nkwibarize niba wowe ushobora kuba wagerayo Perezidansi badukurikiye. Niba badukurikiye rero rwose mutubabariye mukaturebera kuri rya rubanza rwa projet peshe ruzaho ku tariki 26 z'ukwa mbere turimo n'ejo bundi mu cyumweru gitaha rwose rya rubanza ruzamugije mu itera itangazamakuru niba mubyemere mukamururimo mukareya amanyanga ruberamo niko mwavuga ati koko abanyarwanda mukarengurana barabye ni ikigo cy'uburobyi. Ngo kuba ikibazo cyabo kidakemuka ngahanini biterwa n'uko ubiri mu mababa cyangwa se ubyihisha inyuma ari uwaguze umutungo. Bwana Siwomana Eugene ngo kubera yuko ari umukire ngo kandi akabakanga babwira yuko ari umusirikare ukomeye. Ikihisha inyuma cy'ibi bintu Siwomana Eugene ni umuntu ukomeye cyane. Gukomera cyane ni ukuwe avuga ko yakoze igisirikare gikomeye kandi akabakora n'abantu bakomeye. Ubwo rero ko niyo mpamvu icyo kigo cyabaye buriganya urabona ko abari byose ahantu turi ahangaha duhari turi mu gihuru kandi muri Rubavu yose kiriya kigo kibaye cyagenewe cy'uburobyi kidege kigenewe amahoteli kibaye kitabayeho aka kanya gukomeza gukorwa buriganya kigakomeza kwitwa ikigo cy'amahoteli. Nta handi kanya uyu mushoramari aje kubaka hano nta handi twahungira muri Rubavu nta handi twakorera. Ibi babitangaje mu gihe n'ubusanzwe iyi koperative ifite urubanza ruzaburanishirizwa mu rukiko ruherereye i Musanze mu cyumweru gita. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Siwomana Eugene ushyirwa mu majwi ku murongo wa telefone ntiyabasha kutwitaba, tunamuhaye ubutumwa bugufi nabwo ntiyagira icyo adusubiza. Iyi koperative inyandiko igaragaza nuko aho bagiye batakambira hose bagiye bagaragaza ko umutungo ari uwabo ndetse bagomba kuwuhabwa, nk'aho urwego rw'Umuvunyi rwanditse ruvuga ko uyu mutungo nubwo wagurishijwe mu cyamunara hagomba guhagarikwa icyo bita ihererekanya butaka ariko bikarengaho bigakorwa ngo kubera yuko n'ubusanzwe waguze uyu mutungo abakanga ubudasiba. Hakwibazwa igihe akarengane nk'aka kazacika mu baturage bikakuyobera mu gihe bo ubwabo bavuga ko iyi koperative yari ihuriyemo abaturage bavuka muri aka karere ka Rubavu ndetse n'abavuka mu karere ka Rutsiro ngo kandi bakaba batarahwemye kugaragaza iki kibazo ngo mu gihe uwari perezida wayo ndetse n'umugore we nyuma yo kwihisha mu mababa yo kugurisha uyu mutungo muri ubu buryo nabo bahise bakuramo akabo karenge bakahunga igihugu. Ubwo abashyirwa mu majwi bazagira icyo badutangariza kuri iki kibazo ndetse n'imyanzuro y'urubanza ruzaburanishirizwa mu rukiko rwa Musanze bizaba bimaze gushyirwa ahagaragara tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataka. BTN TV ku mwaro w'ikiyaga cya Kivu mu karere ka Rubavu ko mu burengerazuba bw'u Rwanda. Ndindahiro Valensi Papi. Mubyeyi, nuramuka ugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza aho uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva ari uruhinja kugeza akuze, iturize maze ubihahire muri Turize Ubeho Shop.
Iryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, rinjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Turizubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na rinjete bya Itulize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax Phone. Relax Phone ni matora nkurangira amba bizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge. Ni ya yindu ryama huka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi. Nawe gura Relax Phone mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye. Erega burya mu buzima ndi waramba utaruhutse, kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri Relax Phone. Relax Phone ni mungano zose into nini nibitewe n'amahitamo yawe. Mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere nti hazaburemo matora ya Relax Phone. Ejimbavu zidafatana n'imbaho uboshye abaryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzize kudashishoza. Matera za Relax Phone murazisanga mu gihugu hose, ariko kurangura ni Nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe. Mwana hamagara kuri 07 788 42 13 cyangwa se 07 788 64 98. Braho neza, bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane? Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 07 788 43 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wowe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni
Twerekeje makuru yiriwe havugwa hanze Rwanda depite Andy Harris ukomoka mu ishyaka ry'abarepublike akaba ahagarariye leta ya Maryland yafatiwe ku muryango w'ingoro ishingamategeko ya Amerika afite intwaro mu mufuka kandi ibikorwa byo kwitwaza intwaro bibujijwe mu cyanya cy'iyo ngoro ishingamategeko ya leta zunze ubumwe za Amerika mu yandi makuru nyuma yuko inteko ishingamategeko ya leta Zunze Ubumwe za Amerika herutse gutorera umwanzuro wo gutera icyizere Donald Trump wahoze ari perezida wa Amerika ku nshuro ya kabiri umukuru wayo Nancy Pelosi yamaze kubwira Sena ya Amerika ko kuwa mbere w'icyumweru gitaha ahikiriza icyifuzo cyo gutorera umwanzuro wo gutera icyizere Trump burundu n'ubwo uyu mugabo yamaze kuva ku butegetsi ibi bikaba bishobora gutuma Trump atazongera kwiyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika kandi yarafite amahirwe yo kuba yakiyamamariza manda ye ya kabiri Reka tubikire aho tumye turagaruka mu kanya n'amakuru yiriwe havugwa mu mikino Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba si iyo gukaraba intoki gusa kandi kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse ite iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 68 02 turashishikajwe gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite urw'amavuta urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri tangira kurusiga amara extra care na mavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9 atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye ururwaye ibiheri amwe n'urugira amavuta menshi aya mavuta mashya ya amara extra care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe icyambere nuko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura urwaye rukeye kandi rusukuye by'intangarugero icya kabiri yifitemo ibyatsi karimano birinda urwaye kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo icya gatatu yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya amara extra care tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko Muzakarasa rero iki kinyobwa mutuye kitwe kosoro. Umugabo kinyoye rwose aho na kanyamuneza. Ariko kandi ndabasaba ni jambo. Kayita rashaho nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ari jambo. Ee ni kosora nanye nkabo muhamye. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu butike n'amalimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkunda amahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bakane bakane makane ko yose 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 kabisa. Kubindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Lifa Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya Kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Lifa Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria.